umva ukuri. Zaburi ijana na gatatu umurongo wa mbere haranditse ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Umva ukuri, icyo dushatse kumenya none ni impyiko zawe. Impyiko ni ebyiri mu muntu, iburyo ni bumoso, mu rwicariro hirya y'amara manini akaba izo mpyiko hejuru y'intakara zirahari. Zishinzwe gufatanya n'amara n'umutima n'umwijima gusohora imyanda mu mubiri no mu maraso. Uwo ni wo murimo wazo. Zifashwa umurimo wazo n'amazi tunywa n'intoryi turya n'imboga zitwa sereri ndetse n'akitwa pasiteke, ibyo bita watermelon. Izo ni inyunganizi zazo: amazi, sereri, intoryi, niyo bita watermelon cyangwa se pasiteke. Iyo wabwirwa n'iki ko zirwaye, wihagarika inkari nkeya, ugira inyota n'injoro, zizamo amabuye, ukubyimbya amaso, zishobora kuziba burundu. Icyo ni cyo kimenyetso cy'uko zirwaye. Biba zikeneye iki rero? Iyo ziri kuziba, gabanya umunyu, gabanya karoti, gabanya umwembe n'umuneke. Icyo ni igihe ziba ziri kurwara icyo bita nefroze. Icyo gihe ukagabanya ibyo kurya byose bikungahaye muri poroteyine, ukarya ibinyampeke byinshi byo byuzuye. Ibyo uzabisanga mu gitabo cyitwa Sante par des Aliments, page 229, 230. Menya impyiko zawe, ibyiza Uwiteka akubwira byose ubyubahirize, nawe wisobanukirwe kumenya kurakenewe. Hirya yo kwizera ingeso nziza, hirya y'ingeso nziza kumenya, hirya yo kumenya kwirinda. Ubwa kabiri wa Petero, igice cya mbere, umurongo wa gatanu. Imana ibane namwe.